Uyu munsi nahamagaye abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda kugira ngo mubagaragarize ko wowe Bwana Rusesabagina n'impuzamashyaka uhagarariye yitwa Mouvement Rwandais pour le Changement Démocratique MRCD wowe na Bwana Twagiramungu Faustini uhagarariye ishyaka RDI Rwanda Rwiza mwahamagaye abantu mubabwira ko ugiye kwishyira hamwe twagira ngo ababakurikira abategereje kumva icyo mubabwira uyu munsi kuko mwahamagaye natwe niyo mpamvu twaje n'iki mushaka kubwira abanyarwanda n'iki mushaka kutubwira uyu munsi murakoze cyane madame Agnès kuba nanone umpaka kanya kugira ngo nongere nganire na bene wacu abanyarwanda banyarwanda akazi rero namwe abanyarwanda nagira ngo mu izina rya MRCD organisation yewe mpagarariye mbereye umuyobozi ubu ngubu mbabwire icyatuzinduye uyu munsi rero ni umunsi mudasanzwe ni umunsi MRCD iyo organisation yacu mpagarariye yongeye kugira abandi bafatanya nayo bashya batari basanzwe yenda hari nabanza nkabibutsa uko twatangiye mu myaka 2 n'igicishize twebwe na CNRD ariyo Conseil National pour le Nouveau Démocratique twarahuye turicarana turaganira twumvikana yuko tugiye gukorana ubwo uwo munsi nibwo twakoze MRCD tubishyira hariya hashize rero umwaka n'amezi makeya bari abasore bo muri RRM nabo baradusanze ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatatu muri 2018 uyu munsi rero nyuma y'umwaka n'amezi yageze kuri atatu nanone habayeho ikindi kintu kiza cyane kuri MRCD icyo kintu nuko RDI Rwanda Rwiza ariyo Rwanda Dream Initiative uyu munsi nayo yinjiye ku mugaragaro imbere y'itangazamakuru ry'isi yose yinjiye mu mpuzamashyaka ya MRCD uyu munsi rero nk'uko ni umunsi w'igitangaza ni umunsi mwiza twebwe abo muri MRCD tuzahora iteka ryose twibuka twagiranye ibiganiro birambuye n'itangazamakuru ariko kandi nanone nagira ngo mfate aka kanya gatoya nanone nibutse bagenzi bacu banyarwanda abanyarwandakazi muri opposition mwese twese dufatanyije guharanira uburenganzira bwacu nagira ngo mbibutse yuko namwe mugomba kuza tukifatanya noneho hamwe tugaharanira uburenganzira bwacu iriya ngoma mpotozi ingoma irenganya yatuvukije nagira ngo rero nanone madame Agnès naumbi kumwe nagira ngo basimpunga ba Eric ndabona naba mze Eliazari nababiruka n'abandi nagira ngo namwe mbashimire akazi gakomeye mwadufashije gukora mukomeze rero mugire ibihe byiza mu izina rya MRCD ariko nanone
umushyitsi wacu twakiri uyu munsi nawe twagira ngo tumuhe akanya nawagira icyo ababwira. Murakoze cyane kuduha aka kanya kugira ngo tubwire Abanyarwanda ko kuri iyi tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu ibyo bita Kamena mu Kinyarwanda umwaka w'2019 abazabyandika bazandika gukora amateka Abanyarwanda bari hanze bishyize hamwe ari amashyaka atatu akaza kuzana irya kane. Nize kubivuga rero nubwo nabivuze mu Gifaransa ariko Abanyarwanda bari baraha baracyumva. N'Abanyarwanda rero batari bahari bo ndongera mbisubiremo. Ubumwe ni ikintu gikomeye ku Banyarwanda. Umuntu yibaza igitandukanye Abanyarwanda akakibura. Batandukanywa n'ibyo nahoze mvuga byiswa moko. Ariko ibyo bintu ntabwo byo bisenya umuco wabo. Barashyingiranye, baranywanye, barasangiye, batuye ku misozi imwe, bagiye kuvomana hamwe, basangiye amazi, basangira ikigage, basangira urwagwa, basangira ubuki, basangira n'ibindi byose bibaho mu Kinyarwanda. Baranashyingirana. Ntabwo rero baba barakoze ibyo ngibyo ngo muri politiki tunanirwe kubikora. Niyo mpamvu twashyize mu gaciro aho abagize amashyaka atatu batubwiye bati byaba byiza dushyize hamwe ntabwo twatinze kuko ntabwo ari ibintu twigaga ni ibintu twabayemo twarabikoze turwanya ubutegetsi bwari buriho kuva muri 1991 tuvira ku karubanda ko dushaka demokarasi ko dushaka Abanyarwanda bashyira hamwe natwe nk'amashyaka twashyize hamwe n'amashyaka ya PSD ishyaka rya PR n'ishyaka rya PDC na MDR birumvikana ntabwo ari ibintu twiga kandi twasanze bifite akamaro. Iyo tutaza gushyira hamwe ntabwo ari amashyaka aba yaragize icyo yamara cyane cyane nko gushyiraho guverinoma yagiye kwiga uburyo abateye igihugu n'abari mu Rwanda bakumvikana bakagira amasezerano bumvikanyeho. Gushyira hamwe rero tukaba tubishima cyane kandi tukaba tubasezeranya ko kuba turi amashyaka ane yishyize hamwe ntabwo bihagije iyo urebye amashyaka ari hanze. Ku bantu bavuga ururimi rumwe, ku bantu bakomoka mu gihugu kimwe, ku bantu bagize ibyago kimwe. Tukaba rero ariyo mpamvu twumva ko ari ngombwa nk'uko Perezida Mesud yaramaze kubivuga nongera mbisubiremo n'andi mashyaka ntabwo ari ukuyica ijisho ni ukuyatumira ku mugaragaro ko ishyaka nka RNC ritagomba gukora ryonyine, ko ishyaka nka FDU ritagomba gukora ryonyine, ko ishyaka nka PDP ritagomba gukora ryonyine, ko ishyaka nka PSL ritagomba gukora ryonyine. Bashyize hamwe yego, ariko nibaze dushyire hamwe noneho dukore ikintu cyuzuye, kuko kuzakora mu byo bita mu Gifaransa ngo unordered space ntacyo bizatugezaho. Kandi n'uwo duhanganye azajya abiha umugisha ndetse n'amafaranga yayatanga. Mwebwe muri abana beza mukomeze mwikorere mwenyine, abantu bagatungwa n'ibyo. Niba ariho hari andi mashyaka twibagiwe ashobora kuba ariho, ariko nibaze abazungu bahoze babaza ngo mbese ngo muzashyira hamwe ngo n'amashyaka ngo y'abantu bo mu mashyamba. Erezuma ryo ni nk'iki mu Kinyarwanda? Erezuma bivuga ngo byabaye mahiri abajije icyo kibazo. Birumvikana ko abo Banyarwanda bari mu mashyamba ya Kongo twebwe twumva ari bo nabo twagombye kurwanya, kandi nta n'isoni bagomba kugira natwe ntazo dufite. Kubera ko abantu bagiye muri 59 batse kugaruka ntitwabyitayeho cyane, cyane twabonaga atari na benshi twumva ko nta n'imbaraga bafite, baraduteye bafata igihugu cyacu. Sinumva rero twebwe umuntu yatubuza kutaha mu gihugu cyacu abatashya akabaniga akajugunya mu bishanga, abandi akajugunya mu biyaga, abandi bakajugunywa mu migezi. Noneho ngo tujye tureba gusa ngo nahita ngo tumukomere mu mashyi ngubwo yagiye Nyabihu abwira abantu ati nzabarasa ku manywa y'ihangu, umukuru w'igihugu avuga amagambo. Abantu nk'abo bafashe nk'ibuye ngo bamutere kimwe na wabamwarabu wajugunyaga urukweto mu gahanga ka Perezida Bush hariya muri Iraq, ahubwo bose bamukomera mu mashyi. Nubwo ati nyagasani turatwice neza. Ibyo ngibyo Abanyarwanda bagomba kubivamo. Igihugu ni icyacu. Uvuga ko yakibohoje afashe intwaro, nta intwaro zagiye. N'abandi bashobora gufata intwaro bakakimuvanamo. Twebwe rero si ibyo tugena. Ibyo bizakorwa ari uko tudashoboye kumvikana. Icyo dusaba
niki icya mbere ni ugushyira hamwe kugira ngo tugire umugambi umwe icya kabiri umugambi dufite kugira ngo tubanishe abanyarwanda tugomba kumvisha ubica tukamubuza kubica yabyanga tukamuvanaho kumbaraga nabivanaho tuzamuha agahenge wenda tumuca kare urutega agube mu Rwanda niyo nabishaka ariko cyonzi ku muntu ufite amafaranga nkariya wikiriye kurusha bya burya mirenge yarakijijwe n'inka gusa n'amasambu nta bindi ariko uriya wikijijwe n'amafaranga y'abazungu kubera ibyo aha bya koruta byandi bya zahabu bya diamant n'ibindi nk'ibyo Kongo mu byukuri ni wivoma yumva rero ko yakwikomereza burya nta muntu umukoma mu ngokora n'abanyekongo bariho ku butegetsi ubu yatangiye kubiyegereza simwe bwimbibwira kurya sigaye ashaka no kujyana ngabo niba atarazijyanye yo nkaba rero ngira ngo ndangize kuri iki ngiki gushyira hamwe ni ingirakamaro abantu nibave mu mwijima bajye habona bareke kukomeza kurwanisha ibintu by'uturere byabokamye bareke kukomeza kurwanisha ibintu by'amoko atabaho ku bantu bashyingiranye mugani wa musore Sankara ati abahutu n'abatutsi twarasangiraga naba nawe yabivuze ku mugaragaro ati bazagiye iwacu tugasangira twaje iwabo tugasangira none se murashaka iki we yaravuga ati nimuze dushyire hamwe niba ngombwa dufatire intwaro ni igihe cyahaye yaba yarakoze ahubwo ko njyewe nshishikariza urubyiruko kumva iyo vanjiri nyarwanda yigishwa na Sankara nta cyahakora n'uri uri ku butegetsi niko yabivuze ngo yamaze imyaka 35 ngo yumva ngo agomba kurwana yakukiza abandi bo batabikora mu kubiriki ni ubutegetsi bwiza se dufite mu Rwanda ntabwo dushobora kuba twese ndi dushobora kuba intore nta nubwo dushobora kuba bamporwa iki cyangwa bampora iki cyangwa dushobora kuba barucagu tuzafata ibishoboka byose kugira ngo ubutegetsi buri mu Rwanda buhinduke dushobora guhinduka ku buryo bwa demokarasi cyangwa se bugahinduka ku ngufu ku buryo bwa demokarasi tugomba gutaha iwacu tukagenda twemye tukakorayo politike tukavuga tuti dore abantu dushaka ko batorwa nabo yaba atabishoboye rero tuzakoresha nk'ibyo sinumva igituma abantu bagomba kugira isoni koko no gutinya Kagame ngo yatumara Kagame ntashobora kumara miliyoni 12 niba ngombwa nimuze dutange igitambo kimwe cya miliyoni mu gihugu habeho ibyo bita guerre populaire ariko aveho ntabwo numva ibintu twagomba gutinya muri ibyo ngibyo kuko niba tutamwishimiye se muragira ngo bigende bite ngo tumwishimire kugira ngo tatwica niyo mpamvu rero twe duteranije hano ngo abanyine nshimire abantu muri MRCD bemeye bwangu uko dukorana kandi bakabigira babishishikaye batwumvisha ko ibyiza ariko twashyira hamwe natwe ntabwo twongera gusubira muri ariya mashaka uko twayavuze biyumvise abatiyumvise nuko batabishaka ariko twabahamagariye kuza ngo tuzashyire hamwe amagambo yanjye nayo no yo mwavuze kare mwavuga kuri ya Sankara nyamara hari abanyamakuru bamwe hano babajije bati ese bo Sankara mukomeza kuvuga n'ibintu yatangaje ubwo bamufataga mu Rwanda kuki mukomeza kuri Sankara Sankara ni umwana w'umunyarwanda nk'abandi bana b'abanyarwanda bose bavukijwe uburenganzira bwabo babwibwe kandi babwambuwe Sankara rero yagombaga guhaguruka agahagarara agaharanira ubwo burenganzira bwe kandi nicyo yakoze ni nacyo barinze bamufata arimo akora yavuze se koko nibyo bya yavuze biriya byasohotse mu nyandiko mvugo yagiranye na Ribu mu Rwanda nibyo ibyo Sankara yavugishije yavuze nkeka ko atari Sankara wabivuze Sankara yarabivugishijwe kuko Sankara icyo namushimiye nuko ibyaha byose yamushinja yabyemeye ntagira na kimwe ahakana ntage n'impaka yenda hari yagira ngo base naho bagabanya umubabaro wo kumubabaza ariko ubundi Sankara icyo haraniye nicyo natwe twese turimo duharanira nicyo nanjye ndimo mparanira akaba ari nazo mpamvu nagira ngo yenda kugira ngo twanzure nagira ngo mpamagarire abanyarwanda n'abanyarwandakazi kongera gutekereza kuri iriya nzira karengane uriya mwana wacu bafashe bugwate bashimuse bakamuvana ahantu tutari twamenya ariho neza ariko turimo turashakisha
kandi bidatinze tuzababwira n'undi uko yafashwe naho yafatiwe igihe cyabyo nikigera nagira ngo rero nsabe abanyarwanda n'abanyarwandakazi guhora iteka ryose bamuzirikana ndetse igihe agiye nko kuburana babo bantu bakaba bahari bakumva n'uko aburana bagakurikira urubanza rwe nagira ngo nsabe ndetse n'abangaba bise inzego mpuzamahanga arizo za Amnesty International arizo za Human Rights Watch nubwo zimwe Kagame na dictature ye bazirukanye mu Rwanda nagira ngo nsabe ibihugu inzego za diplomasi nagira ngo nsabe Croix Rouge International nsabe ndetse n'urwego rushinzwe impunzi ziriya za HCR bose bakurikirane ibya Sankara barebe ukuntu arengana kugira ngo bazamuhe ubutabera bukwiriye umunyarwanda uwo ari we wese murakoze rero kuba nimwaduhaye umwanya kugira ngo twisanzure musoza ariko nagira ngo babaze akabazo babarizi babashinje ubi uko ngo hari abanyarwanda mwishi muri biriya bitero byahise mu bivuga ko iki kuri biriya bintu babashinja ibya intambara ubundi nkuko mugenzi wacu nyakwigendera Vice President wa kabiri wa MLCD Fereni yabivuze ari we Sankara yabivuze nagira ngo mbabwire mbwire abatwumva bose yuko icyo twatumye Deze Felen atari ukwica abaturage ahubwo ari ukubaharanira kuko nibo turwanira nibyo koko turahanira n'abadukomokaho ariko muri bo harimo n'abo baturage ntabwo rero twica abaturage nyamara wowe nanjye n'abari baturage bose b'abanyarwanda tuzi neza yuko mu mitekerereze ya Kigali no mu bikorwa byayo habamo icyo bise gutekinika abantu benshi muri bariya barimo bavuga abo batishe nibyo batekinika n'abantu batabayeho murakoze.